Umutagatifu ni umuntu Kiliziya Gatulika yemera ko yabayeho mu buzima buzira makemwa hano ku isi. Nyuma y'urupfu rwe, Kiliziya ivuga ko bene uwo muntu aba ari hamwe n'Imana mu ijuru. Abakristo bakiriho hano ku isi biyambaza abatagatifu kugira ngo babasabire ku Mana. Hano mu Rwanda, umuhanzi Kizito Mihigo uherutse kwitaba Imana, benshi bamufatiraho urugero rw'umuntu wabayeho neza ndetse akaza gupfa haranira ukuri. Nyuma y'urupfu rwe, hari abadashidikanya kumwita mutagatifu Kizito. Rimwe na rimwe bakanyuzamo bati mutagatifu Kizito udusabire, cyangwa bati dutegurira imyanya natwe tuzagusange mu ijuru, n'ibindi n'ibindi. Muri iyi nkuru turarebera hamwe icyo bisaba kugira ngo umuntu agirwe umutagatifu wa Kiliziya. Hanyuma turaboneraho kubihuza n'ubuzima n'urupfu bya Kizito Mihigo. Turareba niba koko bizashoboka ko abarirwa mu batagatifu ba Kiliziya, hanyuma turebe niba koko bikwiye kumwita umutagatifu nk'uko bamwe babikora muri iyi minsi. Itegeko ryashyizweho na Papa Yohani Pawulo wa kabiri mu mwaka w'1983 rivuga ko kugira ngo umuntu wapfuye yemererwe kwitwa umutagatifu agomba guca muri ibi byiciro bine. Icyiciro cya mbere ni ukwitwa umugaragu w'Imana. Icya kabiri ni ukwitwa umwubahwa. Icya gatatu ni ukwitwa umuhire, hanyuma yakivamo akajya mu cya kane ari cyo kwitwa umutagatifu. Reka noneho dusesengura ibyo byiciro kimwe kuri kimwe, tunareba koko niba Kizito Mihigo abyujuje cyangwa azabyuzuza akaba yakwitwa umutagatifu. Icyiciro cya mbere ni ubugaragu bw'Imana. Iki cyiciro nicyo gitangira urugendo rugana ku butagatifu. Gitangirira ku rwego rwa diyosezi. Abakristo bandikira musenyeri wa diyosezi yaho umuntu yapfiriye cyangwa ashyinguye, bakamusaba uruhushya rwo gukora iperereza ku buzima bwa nyakwigendera, hakarebwa niba koko yararanzwe no gukorera Imana. Iperereza ritangira ari uko nyakwigendera amaze imyaka 5 apfuye. Ibyo ni ukugira ngo haveho amarangamutima abantu baba bafite kubera agahinda batewe n'urupfu rwe. Gusa hari igihe badategereza iyo myaka yose papa aramutse abyemeye. Ni nk'uko byagenze kuri mutagatifu Teresa w'i Calcutta na mutagatifu Papa Yohani Pawulo wa kabiri kugira ngo bashyirwe mu batagatifu. Hamaze gukusanywa ibimenyetso bihagije, musenyeri yitanya kwigendera umugaragu w'Imana, akageza dosiye ye ku rwego rushinzwe impamvu z'abatagatifu i Vatikani, maze uwo nyakwigendera agahabwa umukozi ushinzwe gukomeza gukusanya ibimenyetso ku budashyikirwa bw'ubuzima bwe. Nyuma yaho hatanga uruhushya rwo gutaburura umubiri w'umugaragu w'Imana, ugasuzumwa, hagatanga icyemezo cyerekana ko nta mihango y'ubuyobe cyangwa ya gipagani yawukoreweho. Umubiri urajyanwa ukabikwa na Kiliziya. Icyiciro cya kabiri ni cyo kwitwa umwubahwa. Iyo nyakwigendera arenze icyiciro cya mbere, hari ibimenyetso bihagije, urwego rushinzwe impamvu z'abatagatifu rusaba papa kumwita umwubahwa, kuko mu buzima bwe yagize inema z'ubutwari, ukwemera, ukwizera, urukundo, kwigengesera, ubutabera, ubudacogora no kwigomwa. Kuri urwo rwego, abakristo baba bemerewe gusenga kugira ngo nyakwigendera ubu wiswe umwubahwa abasabire ku Mana, maze ibibazo bafite bikemuke ndetse n'uburwayi bwabo bukire. Ibi ni ukugira ngo hazaboneke n'ibitangaza biturutse kuri nyakwigendera, ari byo bishimangira koko ko Imana ishaka ko aba umutagatifu. Aha kandi Kiliziya ntibiremeza ko nyakwigendera ari mu ijuru, bityo ntabarashyirirwaho umunsi wo guhimbazwa cyangwa ngo hubakwe Kiliziya zimwitirirwa. Icyiciro cya gatatu ni icy'ubuhire. Ubuhire butangwa n'itangazo Kiliziya Gatulika isohora, rivuga ko bishoboka cyane ko uwo mwubahwa ari mu ijuru ndetse ko yamaze kwakira agakiza. Kugera kuri uru rwego byihuse bishingira ku kuba nyakwigendera yarahowe Imana. Iyo yahowe Imana, papa asohora itangazo ryemeza ko nyakwigendera yatanze ubuzima bwe ku bushake abigiriye Kiliziya cyangwa bitewe n'urukundo rwo kwitangira abandi. Naho iyo atahowe Imana, bisabwa ko haboneka igitangaza giturutse ku kumwiyambaza. Icyo gihe kugira ngo umuntu yitwe umuhire, ni uko umurwayi cyane cyane ufite ubumuga bw'umubiri amwiyambaza, maze bwa bumuga bugakira. Ni igihe kandi umuntu wari urwaye uburwayi budakira bwaburiwe umuti, yiyambazanya kwigendera umwubahwa, ya ndwara igakira mu buryo bwihuse, ku buryo n'abaganga badashobora gusobanura uburyo iyo ndwara yakize. Iyo nyakwigendera arenze uru rwego, papa amwita umuhire, hagashyirwaho umunsi wo kumwiyambaza, ariko ugakurikizwa muri diyosezi yapfiriyemo cyangwa yari atuyemo gusa. Amaparuwasi
ntabwo aba yari yemererwa kwitirirwa izina ry'uwo muntu kuko abataraba umutagatifu. Reka turebe noneho icyiciro cya kane aricyo ubutagatifu nyirizina. Nyuma y'icyiciro cy'ubuhire kugira ngo umuntu yitwe umutagatifu bisaba nibura kuba harabayeho ibitangaza bibiri byaturutse ku masengesho yo kwiyambazanya kwigendera nyuma y'urupfu rwe. Ibyo ariko ni mu gihe uwapfuye atahowe Imana, kuko nk'uko twabibonye uwahowe Imana we ahita yemererwa ubutagatifu ku buryo bwihuse. Gake bishoboka Papa ashobora gushyira umuntu utarahowe Imana mu rwego rw'abatagatifu hatarabaho igitangaza cya kabiri. Ni igihe urugaga rw'abakaridinari n'urwego rushinzwe impamvu z'abatagatifu bemeje ko umuhire runaka yabayeho mu buzima bw'indashyikirwa bigashimangirwa n'ibikorwa bidasanzwe yakoze. Ubutagatifu butangwa mu itangazo rya Kiliziya ryemeza ko nyakwigendera ari mu ijuru, ahabwa umunsi wo kumuhimbaza muri Kiliziya yose. Paruwasi zikamwitirirwa n'abakristu ku giti cyabo bakaba bashobora kumuhimbaza no kumwubaha. Reka noneho tugaruke kuri Kizito Mihigo. Uyu mugabo yapfuye ku itariki 17 Gashyantare mu mwaka w'2020. Polisi n'ubushinjacyaha by'u Rwanda bivuga ko yiyahuye yimanitse akoresheje amashuka yari yamanitse ku idirishya. Ibi byavuzweho byinshi bitandukanye ndetse ntituza kubigarukaho. Gusa icyagaragaye ni uko yasomewe misa yo kumusezeraho kuri paruwasi ya Ndera muri Arikidiyosezi ya Kigali ku itariki ya 22 Gashyantare mu mwaka w'2020. Ubusanzwe ntabwo Kiliziya isomera misa umuntu wapfuye yiyahuye. Kuba Kizito yarasomewe misa ni icyemeza ko Kiliziya itemeye ibyo polisi yavuze. Ni ikimenyetso cyiza kandi cyerekana ko nyuma y'imyaka 5 nihagira ushaka ko Kizito ashyirwa mu rwego rw'abatagatifu Kiliziya itazabyanga. Bivuze ko byibuze nyuma y'umwaka wa 2025 ari bwo abakristo bashobora kuzandikira Arikiyepisikopi wa Kigali Musenyeri Antoine Kambanda n'abakiri kuri uwo mwanya bakamusaba gutangiza iperereza riganisha ku butagatifu bwa Kizito Mihigo. Ku rundi ruhande ariko, nk'uko twabibonye mu cyiciro cya kabiri, kugira ngo yitwe umwubahwa nuko yaba yararanzwe n'imyitwarire y'ubutwari, urukundo rwo kwitangira abandi ndetse agaharanira ubutabera n'izindi ndangagaciro za Kiliziya Gatolika. Ibi nabyo ntitwabitindaho kuko ntawe ufite uburenganzira bwo kumucira urubanza. Kiliziya nizaperereza imenye koko niba yarabayeho yitwara neza. Aho twakwibanda cyane ni ku cyiciro cya gatatu cy'ubuhire, aho bareba niba umuntu yarahowe Imana. Aha twakwibaza tuti ese Kizito yazize ukwemera kwe? Ku ruhande rumwe nibyo, kuko bamwe bavuga ko yazize kwanga gukora ibihabanye n'ukuri k'umutimanama we. Gusa ku rundi ruhande ntabakwirengagiza ko atazize kwamamaza Kiliziya ku buryo wenda yaba yarapfuye azize kwanga guhakana Imana cyangwa Yezu nk'uko byagendekeye abahowe Imana b'i Bugande. Biragaragara ko kugira ngo Kizito Mihigo yemerwe nk'uwahowe Imana cyangwa umumaritiri byo bigoye. Ubwo rero hazaba hakenewe ibitangaza birenze bibiri bishimangira ko koko Kizito yageze mu ijuru, none Imana ikaba iri kumukoresha ibitangaza ikiza abantu bayo. Uko biri kose, kwita Kizito Mihigo umutagatifu kuri ubu Kiliziya ntibyemera, kuko kugira ngo azabyitwe bizatwara imyaka myinshi y'amaperereza nk'uko twabibonye mu minota ibanza. Kwasoza tubabwira ko kwitwa umutagatifu bitwara imyaka myinshi kuri bamwe, ku buryo hari n'abageza mu myaka 100 bataremezwa nk'abatagatifu. Ntibitangaje rero ko kugira ngo Kizito azemererwe kwitwa umutagatifu nyirizina bizafata igihe kinini, ku buryo yazaba we benshi mu bariho ubu barapfuye. Kumwita umutagatifu muri iki gihe rero ni ukwigerezaho. Niba wakunze isesengura kanda subscribe kuri iyi channel yitwa Kiliziya Imwe, ujye ubona amakuru n'andi masesengura ashingiye ku kwemera kwa Kiliziya Gatolika.